Jaffa, wimbwira. Bigomba guhinduka, bigomba guhinduka, bigomba guhinduka. Akomeje Jaffe. Ewe, mwikiwe cyo guhemba ibiganiro we, ubundi ibiganiro ku maradiyo ni byiza pe. Cyane, biranadufasha tukabyumva, bikagira inama abaturage. N'ibigo bya leta biritabira bikavuga biti: "Tugiye guhemba ibiganiro byitwaye neza." Bivuze ngo ntabwo ari ukwangiza amafaranga. Cyane. Kuko ibiganiro bitugaburira mu bwonko. Bigatuma dutekereza. Bigatuma turuhuka. Cyane. Bigatuma tumenya amakuru hirya no hino. Uko byiriwe, uko tukamenya niba uri i Kigali ukamenya ngo i Musanze bimeze gute. Ukamenya ngo amajyepfo yose yenda ngo imvura yaguye gutya. Byose ukabimenya pe. Cyane. Ni ibintu byiza. Ariko ejo ntibajya guhemba ibiganiro ngo byo bikurikiranwa cyane. Ariko none ntitwamenya ibidakurikiranwa byo noneho ni ibi. Ngo none nibyo mbara nibyo. Twumvisha ngo amahumbezi ngo na ya mbere. Ngo na za Kiss FM, ngo ngo za Nyanya Flash, gatatu, ngo ngo muri eshatu za mbere nizo ngizo we. Ariko ugasanga n'abantu bakora ibyo biganiro wenda nabo turabashimiye, ni byiza, ariko hari n'abandi noneho bo tutazi ibyabo. Kandi nabyo ibiganiro bakora nabyo bica Nk'uko tuzi ko bashima bakananenga, batubwiye bati: "Ikiganiro cyaje ku mwanya wa nyuma ni iki?" Tumenye ngo turagikora kuri radiyo dushaka ikindi. Cyangwa se tumenye ngo n'umuntu ugikora afite agiye kongeramo iki noneho izindi mbaraga kugira ngo ikiganiro cye gikundwe. Abantu bagikunde noneho ni izihe mbaraga? Cyane. Ariko ushobora gusaba ko nta myanya yagaragajwe y'abo bantu ba nyuma. Bose bitana ba mwana. Akambwira ati: "Shaka ikiganiro cyanjye cyabaye cya nyuma ukoze ikiganiro mushyiramo." cyanjye aho ntutakivogera, nashyirezemo imiziki napaki abantu. Nese icya nyuma ni iki? Ntabwo mbizi, ariko icyanjye nagipakiye abanyarwanda baracyumvise kandi baragikurikiye. Nese kitabaye icya mbere noneho? Sinzi aho byapfira kugera nagiye. Aba bakoze urwo rutonde bajye badufasha. Berekane n'ibyo biganiro bya nyuma tubimenye. Ariko mwabyerekana mwagira n'ubundi hacyarimo akajagari mu biganiro. Akajagari. Sinzi niba byakunda wenda ngo babihindure. Yenda biranagoye pe. Ariko natwe ni agatekerezo kacu bwite. Niba byakunda ubwo badufashe igitondo kuva saa 6 kumanuka. Tukaba tuzi ibiganiro birigombe gucaho. Kuko ugasanga nk'amakuru umuntu akina nk'amakuru, dufata nk'amakuru ya siporo, baravuga ngo amakuru atangiye saa 3, ni amasaha y'akazi. Mu gitondo cya kare saa 3. Bajya gusesengura kuri match y'Amavubi ikaba saa 3. Ikagera saa 4. Saa 5 ntaho gushaka ngo kwakira ibitekerezo byanyu, urumva ni amasaha agera muri 4 yose y'akazi. Abantu batangiye bakaza barimo bumva icyo kiganiro. Bari kumva urubuga rw'imikino. Ngo hari akazi ngo bakora ngo bava n'amaradiyo ko yagira kose concentration irabura. Yego. Rero ugasanga umuntu ari gutanga serivisi yashyize écouteurs yeye mu matwi. N'ubundi ntabwo serivisi ayitanga neza. Ngo baretse numve ngo baretse ngo Ronaldo ngo kabisa ngo hat-trick. Washaka umunyu ntawe uhari, ukaza iyo serivisi imeze gute? Cyane. Ni ikibazo. Tumenye ngo hari ibiganiro byo mu gitondo, kandi mu gitondo byaba incamake. Ntabyo kuvuga ngo amakuru ngo arambuye yose ngo saa 12. Reka, reka, reka. Mu gitondo byaba incamake z'amakuru make y'ingenzi. Noneho muri pause baze kuvuga aya makuru arambuye. Arambuye. Abantu baje muri pause bava amakuru arambuye. Cyane. Ni ibintu byiza. None tumenye ngo bya biganiro ngo by'abantu bakuru bijya Biriya nijoro. Muri aya Kuko wenda masaha. sibye inaha mu mujyi usanga abantu bafite wenda amaradiyo bayabona n'agatelefoni. Nta hantu mu cyaro usanga urugo rufite radiyo imwe. N'amabuye ye ahora yahinduranya. Ahinduranya, yayirwa yanditseho zo kumva Cyane. amakuru y'ingenzi. Ugasanga nk'umwana radiyo iri mu cyumba cy'ababyeyi. Kandi arashaka kumva umupira. Ariko ibiganiro bijyaho nijoro ugasanga nabyo birabangamira iki abana badakwiye kubyumva. Cyane. Ugasanga umubyeyi arimo arabwira ati: "Mwana wanjye, nkushyire hehe niho ushaka kumva noneho ko waba wambaye mu ishuri nkushimire?" Rwose mama, cana radiyo, ndashaka kumva umupira uyu Urumva munsi. umwana ari mu cyumba cye. N'umubyeyi ari mu cyumba cye. Ati: "Kankwindi uzajya mbwira nkushyire kuri iyo mirongo kangahe n'ibice bingahe?" 100.7. Ni Radiyo Rwanda. Wowe udutunze nyaga naho. Oya, hindura. Aho ni hehe? Ni kuri Radiyo Mariya. Fine FM wahumbura ari ibintu bya bei kali naho ngaho. Oya, ntago. Nkomeze manure tuzajya bakora bana b'abanyarwanda naho ngaho. Oya, ntago ari aho ngaho. Washaka hari iki se akantu watsa? Ahari umupira bari kogeza. Imana mpuzabitsina. Mama, aho ni he? Akabibyo ibyo ntabwo bikureba mwana wanjye, ugasanga ibintu by'imibonano mpuzabitsina. Umubyeyi ahise ahindura urushinge yihutisha vuba vuba. Tuvuze ngo ntuganize umwana ku by'imirizo ku buzima bw'imyororokere pe. Cyane. Ariko ibyo ku maradiyo usanga rimwe na rimwe hari ahantu bigera bikarengera. Bisaba ngo ube ari wa muntu mukuru uri kubyumva. Babihe amasaha yabyo rero. Cyane. Saa 7 z'amanywa kubishyiramo biramara icyo umwana uri bubyumve koko? Kuko saa 7 z'amanywa uri kuvomera icy'uwo mwana. Ni ikibazo gikomeye. Cyane. Kubw'izo mpamvu rero babihe umurongo umwe muzima. Tube tubizi ngo ibiganiro bigira amasaha yabyo. Ariko ni agatekerezo kacu bwite. Ibi rwose bigomba guhinduka. Bihinduke rwose. Bigomba guhinduka, bigomba guhinduka, bigomba guhinduka.